ndabasuje kandi mbaha ikaze mu rere mwese hari Canada, Europe, Australia, America ndetse no mu mpande zose za Afrika abanyarwanda n'abarundi nabo mbaha ikaze turi imbere y'igororo rya Nyarugenge cyangwa se ahazwi nka gereza ya Mageragere yahoze kera yitwa 1930 kiri mu mujyi w'ubu uri Imageragere mu karere ka Nyarugenge ariko yiswe igororero rya Nyarugenge twaje gufata cyangwa se kuba twakira umunyamideli cyangwa se umuhangamideli turahirwa Moise wita Moses kuri social media ubwo ni Instagram na za Snapchat na za Instagram na za TikTok na ma Twitter niko yitwa akaba ayatangije inzu ihanga imideli ya motions cyangwa se ni inzu wakwita ko yabaye nk'ikirango cya made in Rwanda kugenye n'imyenda aho yashyize akarango kumwihariko k'imigongo akoresha ikaba yarahoze mu muco nyarwanda hari ababyita imigongo ariko ntabwo ari byo ni imigongo motions ikaba imwe mu nzu kano kanya ku isi ifite izina rikomeye dore ko yambika ibyamamare bitandukanye ba didirogu babaza kwita izina bambaye amashati yo muri motions Sauti Sol ijya gupafuminga muri kwita izina bari bambaye motions Justin Derulo apafuminga imira muri Mira Fashion Week yambaye ishati ya motions his first family cyangwa se umuryango wa president ndetse na numufasha w'ibose bambara imyenda ye muri motions ibyamamare bitandukanye abakire abaministri nimwe mu myambaro ifite izina ku isi Miss Grace Ingabire ajya muri Miss Rwanda amaze gutsindira ikamba rya Miss Rwanda akajya muri Miss World yari yambaye ikanzu yakorewe muri motions ni ikanzu itwaga ikiringo ninzi rero Moses ubwo yaburanaga yavuga ko ifite agaciro ka miliyari eshatu nubwo urukiko rwavuze ko ibyo nta shingiro ifite kuko atigeze agaragaza igenagaciro cyangwa se umuntu wemewe wagiye guha agaciro iriya nyubako irimo ubukorikori bwo kudoda rero yateye muri yombi ku itariki ya 28 ukwezi kwa kane atabwa muri yombi akurikiranyweho ibyaha bibiri icyaha cya mbere cyari ukwigana cyangwa se uguhindura inyandiko yari passport yari yafashe kopi arangije andikaho akanyuguti ka F ahari ma mu kuburana icyo cyaha cyaje guteshwa agaciro kuko basanze yariganye cyangwa se yarakoze fotokopi atarafashe original ngo abariyo akora iriya nyiganano mu mategeko bakavuga ko bareba kopi original kopi conforme original niyo bareba ntabwo fotokopi habwa agaciro cyaha cya kabiri yarakucyanyeho cyari ukunywa no gukoresha ibyo byabwenge aho bamupimye mu maraso bagasangamo ubwoko bw'icyo bwenge cy'urumogi ku gipimo cya 321 THC mu gihe umuntu muzima asabwa kuba afitemo igipimo cya 20 bivuze ngo akubye inshuro 300 gutyo ibiri mu maraso yiwe yiregura bwa mbere hari ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatanu 2023 twari muri rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge aho yari maburana kwifunga nifungurwa ry'agateganyo yagaragaza ko atakabaye ajyanwa muri gereza kubera ko ari ubwa mbere akurikiranyweho ibyaha bivuga ngo yari inyangamugayo akagaragaza ko ataci kubutabera kubera ko afite ubucuruzi buhambaye ufite agaciro ka miliyari eshatu mushiki wigisha muri kaminuza yari yagavuze ko yamwishingira papa w'umupasiteri muri tayadi yararuhutse ari mu kiruhuko cy'izabukuru yavuze ko yamwishingira bose bari bagaragaje ko bamwishingira akaba akwiriye kuba yakurikiranywa ari hanze ubutabera cyangwa se ihame ry'amategeko rivuga ko umuntu yakabaye akurikiranywa adafunze nicyo principe y'ubutabera cyangwa se y'amategeko avuga ariko abahirengayobora iyo ukurikiranywe agomba kuba mu gihe ibyo akurikiranywe yabihamwa akaba yafungwa igihe kitarengeje imyaka itatu ariko cyejuru y'amezi atandatu akurikiranywa afunze Moses ibyo akurikiranywe byo gukoresha icyo byabwenge aramutse abihamijwe ahandwa igihano cy'umwaka umwe yavuze ko yagomba gukurikiranwa afunze nk'uko amategeko abigaragaza ariko rero ku itariki ya 12 nibwo yajuriye arajurira agaragaza impamvu enye zerekana ko atakabaye ari muri gereza ahubwo akwiriye gukurikiranwa ari hanze impamvu ya mbere avuga ko urumogi basanze mu ishati ashobora kuba yaravanye mu Butaliyani aho byemeye kurunywera n'undi yarasanga runywerayo akavuga ko icya kabiri ibiyobyabwenge bamusanze mu maraso ari byanywere mu bihugu birimo mu Buholandi ndetse no mu Butaliyani indi mpamvu akavuga ko afite amasomo ari kwicyana akaba ari imenyereza mwuga mu kiciro cya gatatu cya kaminuza ari masters mu bijyanye no guhanga imideli cyangwa se fashion muri mu Butaliyani ndetse akaba anavuga ko iminsi 45 yari amaze muri gereza yize bihagije ku buryo yamaze kuba intangarugero kandi akaba yazabirura abandi rugero kudakora ibyaha ubushinjacyaha bwavugaga ko ibyo Moise avuga ari amatakira ngo yuko urumogi basanze ari umwari uri mu maraso ye bakanamufatana agapfunyika mu ishati iwe impamvu ya kabiri bavuga ko
ibyo kuba afite motion ihagaze miliyari 3 nta kibyerekana nta mugena gakiro wabyemeje n'izindi mpamvu zerekana ko aramutse akurikiranywe ari hanze yabangamira president kuko barimo bagikora president by'umwihariko iperereza bokoraga bavuga ko bagomba kujya muri nyungwe aho yavuze ko afite imirima ahinga mu rumogi akoramo imyenda yambika umukuru wo kwanda hanyuma rero urukiko mu busesenguzi bwarebye busanga bwa inteko yari iyobowe na mucamanza twa Liberata n'umwanditsi cyangwa se registra bari babiri twese twatwicaye imbere mu rukiko muri sare n'undi Moses yaburaniyemo ni sare bamaze kumenyera kunda kuberamo imanza z'ibyamamare urubanza rwa rwinshinjacyaha yari sare ya gatatu y'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ruri mu karere ka Nyarugenge hari ya munsi ya tapi ruguru yo kwa kare rwanga rero inteko iburanisha mu busesenguzi yasanze ibyo Moses akurikiranyweho ashobora kubikurikiranywaho ari hanze kuko bitarengeje aramutse bihamijwe yahabwa igifungo cy'umwaka umwe kandi berekana ko Moses yagaragaje ko yicuza akaba yaramaze kwisubiraho ku buryo kuba yazajya yitaba umushinjacyaha ushinzwe kwicana dosiye ye buri wa mbere kuzageza igihe atangiye kuburanishizwa mu mizi tugereho natwe kuba tubere kuko meze asohoka hano muri gereza ariko rero ibyo twabwira byaranze iminsi 48 amaze muri gereza nuko Moses yaranzwe no kwisubiraho narayibonye ubwo yisobanuraga imbere y'umucamanza gaturika karira byerekana ko yemeye ko yakosheje ibyo yandikaga ku mbuga nkoranyambaga ntabwo azabyongera nk'uko umunyamategeko yatubwiye ko yamugiye inama yo kujya yirinda gutwika ibintu byamufungisha ndi kumwe na Bashir kuri kamera yitwa Mbarukitse na Peacemaker kuri Instagram ni DJ.250 turi kumwe hano imbere y'igororo rya Nyarugenge murakoze cyane reka tubane tubagezeho byose uko bimeze turi hano imbere y'amarembo ya gereza cyangwa se igororo rya Nyarugenge baramurekuye kandi biragaragara ko ari umunezero ku muryango we aho waje kumutegereza barimo bashikibe nabo babana mu buzima bwa buri munsi bakora umwuga w'imideri Moses uri muri no vatiri bakaba bamutwaye agiye kuba yasanga famiye akaba yagira icyo avuga ndatekereza ko mubona ko yambaye agapfukamunwa ndetse akaba agiye kuba yasanga umuryango akabasha kuba yaruhuka hanyuma kuba